Unyara ku buriri, ubu se uri kuza uri kumbwira iki? Ariko nyamara bakagombye kunyumva. Mwumve se, mwumve iki? Hano Nyagasani, nsigaye mfite icyana. Haba we, cya cyana nabonye kuri Facebook, noneho sinagikatira. Mfite undi musheri, si umusheri, kukibona iyi foto iri ya postinze, none yashyizeho indi nshyashya. Mana we, mana, dore umusheri we, we umva noneho kiriya ngo ni ikindi cyana ngo nari mpagaze da. Umva ko abakobwa bene hano barasaze, barasezoye. Kiriya cyo ngiye kugikatira, nibashake bazakijyane, ntacyo bimbwiye. Ahubwo uyu nguyu, wowe ndaje twibonanire, so mwandikire, mubwire ngo iki se ubura? Reka mwandikiye ngo "I love you", ariko abona ko nize nanize, ahubwo nzi n'icyongereza bitanyemeye. Nze mbimwandikire, he send. Okay, nabyohereje. Chérie, vite! Aïe, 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 aïe. Gusa uri kuza gufata icyo wagafatane na macinyawe. Ntiwari unkumbuye? Si ndabizi wowe. Kumbura se? Buriya. Nkukumburamo ibiki? Uri kubona uri umuntu wo gukumburwa? Chérie, buriya hari ikintu kimwe kijya kinshimisha, nk'iyo ubanje kwijijisha kumbi ayo hantu. Uyu munsi urabona ndi sérieux, urumva wimfataho, uri kumfataho iki? Uri sérieux wa mukobwa we, n'ukuntu Sérieux nari se nzi ko kabiri. Niweho tuzabana. Muzabana se, muzabana nande? Narangije Ubwo rero ejo uri gusiza. kwibyinisha, niwe tuzabana, niwe tuzabana nande se? Wowe n'urukagahuye mu kanwa, ufite umwera mu menyo, ubwo uri gusunasuna se, uri gusunasuna mu biki? Nka wakagombye kunyumva wa mukundwa. Ambo ubwo ngubwo wahindutse. Nahindutse nyine. Wabonye cyane nsigaye mpagaze, wakibonye? Ubu ngubu kwakiriye. Hari abahungu bagezweho, urumva hari abandi basore baba bafite ituza, ureke aho wagira ngo biga bakiniraho. Reba ibyenda uhagaze, urabona cyangwa uhagaze, wakibonye? Reba urukweto ariko yambaye, warabonye? Ibyo ni iby'isi, birashira. Reba, Mukora. reba iki kintu wambaye. Ibi bintu bimeze si iyi myenda ibaho cyangwa? Nyine nari ndi mu kazi, nuko nari mvuze ati nze Yewe, nkwakire. nkundana ndetse n'abanyakazi, nkundana n'abantu bakora mu biro. We urumva, wewe urabona, reba ariko uyu musore wamubonye, reba inyinya ahagaze. Nanjye ubwanjye ndamubona nk'agake gusa. Uyu musore ubundi yabagaho. Weho genda, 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 ntabwo nkivugana nawe. Ushaka wareka ibintu by'amahanga. Kadeyo muri SMS ko yanyandikiye, ehe, ko yanyandikiye, kumbe yananyandikiye ntinabibona. Mana yanjye, ehe, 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 ehe. Mbega inkuru nziza! Se noneho mana, ngo duhure. Umva mana, noneho ngiye kugenda nkiri cyangwa nsape, ngende meze neza, ibintu byose nabishyize ku murongo. Ndabizi neza nawe ubwo azaza arenze. Mbega we, noneho ndagikatiye burundu, ndagikatiye kiriya gishenzi. Yewe kibera inka, uri umwari, yewe kibera inka, uri umutoni, yewe kibera inka, uri nyampinga. None se ko ntari kukubona? Rwose ubu ntabwo ari kundeba, arabimenye. Nawe ntabwo ndi kukubona. Ntimpaye ubu ndamenya wagiye hehera aho. None se ko ntari kukubona? None ntabwo ego ni jyewe da, ahubwo komera wowe, ntabwo wari kunsuhuza koko. Sinabyumva, ntabwo nabyumva. Gusa nawe twavuganaga. Ni jyewe rwose. Naretse twagiye ibiwera tuvugana. were, none nsanze n'ubundi uri ikiwera were. Ubu se umuntu agiye? Uyu mukobwa kumenya ari inshinzira. Inshinzi ni bene wanyu. Hari n'isoni. Ko twavugana kugira Oya, akajwi oya. keza, twavugana kugira akajwi keza, uvuga neza, ni nacyo nagukundiye none n'ubundi Ubu nari ko ndi kubona. Twavuganye yambara neza, nkajya ubona wapostinze amafoto meza. Ubu noneho ni wowe ndi kubona. Yampaye iyi pantaro, uzi kugira ngo uyibone, uzi ukuntu yamvunye? Nahinze iminsi 5 yose. Kandi ntajya saa sita agira nko mu gitondo kugera ku Waheze mugoroba. iminsi 5 se ukaba warashyiragaho ifoto nziza nkabona mana. Oya, mana, natonze ifumbire. mana Umva ariko yanjye, mukobwa, mana. hajya nako nuza we, hajya witwa ndera. Ntukanamenye nuko nitwa. Ariko rero nawe ibintu uri kubiremereza. Twari twavuganye ko turaza tugahura ukamenya nanjye nkakumenya, none uri kuyigira aho Nyine ngaho, ndakumenye. wigize aho Simba ngaho. yesu uri umunyacyaro nk'abandi bose, ndakumenye. Ubundi wowe- Ibintu mana nataye ikiwera we, n'ubundi nsanze igihwera we, ubu se ubundi ubwo nakoze iki? Ca mana, abahungu b'iki gihe mana ni ibigoryi gusa, ni n'ibicucu. Ariko nyamara unkunze twazatangira kuri zeru Kunda se tukagera ubura uwo gukundwa. Neza, urabona ntambaye neza. Genda. Urabona Genda genda. karuvati. Ubu ubundi ndagukunda umeze gutyo, reba ukuntu umeze. Umuntu muzima agenda mu muhanda yambaye isengeri, yambaye iki gipantaro kimeze. Mana we, aka gahinda se uzagakwiza he kuko mana yanjye? Ubu uzi amayinite natakarije hano kuri iyi. Kuko reba urugendo nakoze kugira shaka nigendere, nta kindi gusa.